Bwana Gaspari Musabyimana wirwe mwirwe neza nyese ye twagira ngo rero uyu munsi nkuko umenyereye kubikora utubwire ukubona ikirere cy'u Rwanda gihagaze muri iki gihe n'ayahe makuru wabwira abantu bakurikira ikondera info muri iki gihe ku Rwanda ku Rwanda ngira ngo makuru avuga ubu ngubu cyane cyane nayerekeranye n'amatora ya Perezida wa Repubulika agiye kuzaza muri iyi minsi hamwe n'ifatwa rya Karake Karenzi ngira ngo nibyo bintu bibiri bavuga cyane cyane muri iyi minsi me icya mbere twahera ngira ngo ni icya Karake Karenzi nicyo cya nyuma Karake Karenzi muribuka ko bamufatiye mu Bwongereza ejo bundi bamufata bakurikije za manda zatanzwe n'abaspanyoli kubera ko ari abaspanyoli bigeze gufira mu Rwanda mu myaka muri za 87 batama mu Ruhengeri muri 97 97 ubwo rero umujije w'umuspanyoli atanga za manda izo za manda nizo zatumye bamufata Karake Karenzi ubundi Karake Karenzi burya avuka muri Gitarama ise yari umwarimu akaba ngo umuntu w'inyangamugayo kuko narabajije umuntu w'inyangamugayo ku buryo yashyikiranaga n'abantu bose ahubwo yigeze no kwegera abaparme hutu burya mu gihe kimwe hari umuntu wambwiye ati burya se yari yegereye bakayibanda ise wa Karake Karenzi uyifungiye irondo ariko kubera nyine muyaga yaje nawe aragenda ariko ubundi bambwiye ko yari umuntu rwose w'inyangamugayo w'imfura ariko imfura izi ngizi bivuga ko ari umuntu ukomera ku ijambo ntarimanganye ntagira uwaheza ngo nuko ari umuhutu cyangwa umututsi noneho wakwibaza ute se Karake Karenzi ibyo bintu by'ubwicanyi yabikuye hehe nge nkeka ko biriya bintu byo kuba mu ishyamba ariho bagiye babyigira kuko iyo nibutse nka Karake Karenzi aza bwa mbere mu Rwanda burya Karake Karenzi aje muri GOM iyo bitaga groupe d'observateurs militaires wasangaga ari umwana uvuye mu bwangavu yari afite nk'imyaka nka 20 yari muto cyane kuko waramubona ugasanga ari umusore utari wa ubu nuko yarabyibushye yabaye ariko wasanga ari umusore udakuze rwose ari umuntu yamwita umwana ahubwo araza rero ubwo urumva yaje muri GOM hari muri 1991 GOM yari intambara imaze gutera muri 1990 abakuru b'ibihugu bidukikije u Rwanda u Burundi Tanzania Uganda byarateranye bishaka ukuntu byahosha intambara noneho u Rwanda rukavuga ruti abantu badutera bava mu Buganda abo bakuru b'ibihugu rero baravuga bati noneho reka dushyireho abasirikare bajye ku mupaka baze kureba barebe koko niba abo bantu bava i Buganda kuko Museveni icyo gihe yaravugaga ati baratubeshya ntabwo bava i Buganda bashyiraho abagande 15 bashyiraho abarundi 15 bashyira abatanzania 15 n'abanyarwanda 5 n'abantu b'inkotanyi 5 icyo gihe bategekaga n'uwitwaga General Hashim Mbita w'umutanzania icyo gihe rero niho Karenzi Karake yatangiye kuza mu bice byo mu Rwanda atangira urumva ko yaje mu ba mbere mbese urumva ko inkotanyi ize 5 bashyize muri yo groupe muri yo GOM zagenda ku mupaka hakurya no hakuno dongo zazaga no mu Rwanda GOM rero yaje kunanirwa ariko guverinoma y'u Rwanda ivuze iti muri GOM twabonye ahubwo ari abantu b'abatasi baza gushaka amakuru bakayashyira inkotanyi zikabona uko zitera birazunguruka u Rwanda rurakomeza rujya muri OUA muri OUA baravuga bati none reka dushyireho abasirikare batanzwe na Afurika yose iyo bitaga Force Panafricaine abaribo bazaza kurinda umupaka w'u Rwanda n'Ubugande kugira ngo hatagira uva hakurya no hakuno bagatera biratinda kugeza igihe aho kugira ngo bazane iyo force aho kugira ngo bazane izo ngabo zizana za OUA babona byarananiranye muri 1992 ngira ngo bashyiraho indi groupe d'observateurs militaires neutre wengera hiyo ryo jambo neutre kuvuga ko ari abasirikare baje kubungabunga amahoro ku mupaka ariko batageze aho babogamiye icyo gihe hari harimo abantu benshi ariko n'ubundi n'inkotanyi zo zari zirimo baraza rero bajya ku mupaka bagiye ku mupaka uwo musirikare wa Nigeria wari wategeka Karake Karenzi n'ubundi muri izo ngizo yari arimo muri aho ngaho yagumye mu Rwanda mbese beze urumva ni umuntu muri mu nkotanyi ari mu bantu ba mbere baje mu Rwanda
Walero go munayo ibaho nayo nti itanga raporo yerekana ko effectivement bishobora koko hari abantu bambuka frontiere bambuka umupaka bakaza gutera Rwanda ariko nabyo usanga bidahagije kugeza igihe ikibazo cyagiriye muri ONU bakazana minuar bamaje kuzana minuar donc commission des Nations Unies pour la frontière Rwanda-Uganda yikabare igikabare yategekwaga na Darel icyo gihe n'ubundi baravuga bati nabo ariko bari bashinzwe kurinda umupaka n'ubundi minuar rero aho amasezerano yarusha abereyeho baravuga bati hazaza minuar mission des Nations Unies pour Rwanda yo kugira ngo ishyire mu bikorwa amasezerano yarangije gusinywa muri icyo gihe rero no Karake Karenzi yaraje aba attaché de liaison officier de liaison hagati ya inkotanyi na minuar minuar yari Kigali Karake Karenzi wagomba kuba officier de liaison araza acumbika muri Meridi hari Kigali kandi nawe yari mu nkotanyi ariko kubera ko amasezerano icyo gihe Rwanda rwarabyemeraga ndavuga guverinoma y'u Rwanda Habyarimana yarabyemeraga yari ziko agiye kuba mahoro Karake Karenzi aba muri Meridien muri Hotel Meridien ubwo rero nibwo yatangiye ku gusa naho akora ikintu kitwa organisation yabira bise de cellule clandestine bari abantu bazaga mu Rwanda bari mu Rwanda ugasanga bari mu ntera hamwe ugasanga bari hehe ugasanga baratega amagrenade ugasanga baratega amate ibyo byose Karake Karenzi ni wari kwisonga yabyo ku buryo burya no mu yicwa rya bari abagatabazi ba bari abanya ba politisiye ba bombashaka bafukisi bande burya bifitemo uruhare kuko niwe wari kwisonga akora icyo bita coordination ari nkawe mbese ushinzwe ibikorwa akavuga ati biragenda bityo biragenda bityo ibyo ubifitiye gihamya bwana Gaspard oya iyo urebye mu bitabo ejo narongendeye ba za source za Gishawa na za zirabara bivuga ntabwo ari kuvuga ngo bifitiye gihamya iyo ubonye abasirikare b'icyo gihe barana bivuga hari za témoignage ushobora kubona zanditse n'abantu babivuze ubwo rero intambara yarateye Karake Karenzi abasirikare ba FPL baza muri CND noneho iyo coordination irakomeza uziko abasirikare ba CND bategekwaga na Charles Kayonga ubwo rero noneho urumva bari babaye benshi kugeza igihe bafatiye ubutegetsi bafashe ubutegetsi rero bagenda batsinsura abantu bagenda bica abazungu b'abapadiri cyane cyane bavuga bati mutazabivuga ko twisha abantu nuko bari barabonye ko inkotanyi zica abantu bakavuga bati nuya zabivuga bakamwica nko mwiyicwa rya Gatabazi abasirikare b'inkotanyi bishe Gatabazi ubu ngubu hari za témoignage hari abantu babivuga babizi n'umuntanyi ubwabo barabivuga abasirikare bamwije bari bacumbitse ku mudamu watwaraga taxi mu mujyi wa Kigali ntabwo bari benshi yari umwe yitwaga Emerita niba nkibuka izina rye noneho niyo bari yaratuye hafi yo kwa Gatabazi ngaho ariko barangije kumwica uwo mudamu nawe baramwije kuko baravugaga bati nta wabimenye wenda zatuvuga ibyo rero byose kubera ko abo basirikare bakuru ba FPL bari mu mujyi yari Karake Karenzi na Kayonga baravuga ni bya bindi bita responsabilité nta kuntu umuntu yajya gukora ibyo bintu burya abari umuntu mukuru uvuga ati kora iki ngiki niyo mpamvu Karake Karenzi bamuvugaho ibyaha byinshi ubwo binakomeje impunzi zimaze gutaha bavuye kuzicyura muri Congo nibwo ngira ngo abo bantu b'abaspanyoli babiciye mu Ruhengeri bari muri Medicus Mundi nabo barabica n'umunyezamu wabo warusigaye baramwica kugira ngo atazabivuga ibyo bintu nahoze ejo bisoma mu bintu byo kwa Matata n'abandi rero bagiye bapfa benshi kubera ko Karenzi Karake yarakomeye ategeka za DMA yategeka ibiki ibyo byose rero baravuga bati abo bantu bose niba barapfaga nuko bari bafite umuntu batumye nuko umuntu wari ubakuriye ari wowe nibyo barimo bamuziza none se kuki iyi nkuru ya Karenzi yifatwa rya Lieutenant General Karake Karenzi Emmanuel kuki ari inkuru wumva ikomeye ku Banyarwanda ni inkuru ikomeye ku Banyarwanda ku buryo bubiri icya mbere nuko buriya bucamanza bw'abaspanyoli bushoboye koko gukomeza Karake Karenzi akajya kuburanira muri Espagne
cyaba ari ikimenyetso gikomeye cyerekana ko ibintu by'u Rwanda tuzagera aho tukagira icyo bita reconciliation koko kuko kugeza ubu ikibazo gihari nuko bari abantu b'abasirikare b'inkotanyi bisha abantu benshi cyane ariko nta numwe kugeza ubu wigeze bavuga bati reka tugucira urwanza yewe ni na Arusha yabikoze hankete ikora icyo bita enquête spéciale amadosiye arahari daheri no mu gitabo cya ngira ngo mu bintu binkaho bajije agency ngira ni we wabivuze yavuze ko na Alison de Forge bagiye bakaribiza enquête spéciale bagasanga ari benshi baravuga ngo reka batoranye mwenye zifatika bizera ko Arusha izabacira imanza ariko Arusha nyine uziko Karara Del Ponte yashatse kuvuga ati ayo madosiye reka nyakurikirane Karara Del Ponte yabivuga bati vuguvuye baramwirukana bashyiraho witwa Jaro w'umu Senegalese Jaro aravuga ati bamushyira ariko bamubwira bati yo dosiye yibagirwa arayibagirwa kugeza ubu rero nuvuga ko kiriya impamvu iriya nkuru ari inkuru abanyarwanda ifite ikibamariye nuko nubwa mbere bagiye kuvuga bati ubucamanza nibura bushobora kubaho ni ubwa ari umuntu umwe bafashe wenda n'ibindi bizakurikiraho ikindi cya kabiri nuko Karake Karenzi kuko iyo murebye aho yagiye yisha abantu bicisha mu Spanish ntacyo bari babahoye ni ukuvuga rero ko agomba kubazwa ibyo bintu wenda azagenda avuga ati ntabwo ari njye none havuga uwariwe kuko arabizi ubwo rero ikindi kuri iyo nkuru nuko navugaga nk'abanyarwanda ni inkuru igize ikibabwiye nuko Karake Karenzi ntabwo ari umuntu usanzwe ategeka inzego z'ubutasi z'igihugu cy'u Rwanda kumva rero bavuga bati turagufashe tugushyizemo amapingu ngwino usobanure ntabwo urumva ko ntabwo ari ibintu bisanzwe niyo mpamvu ari inkuru mbese wabonye ko mu Rwanda byahagurukije abantu niko bavuga ariko wenda nacyo turi bukigaruke icyo yewe wakomeza nyine kuki abantu mu Rwanda nyine usanga barahagurutse ugasanga perezida wa Repubulika ndetse mu ijambo yavuze wabona agasa naho ubu bimubabaje nawe cyane kubera iki bo ibyo guhaguruka kw'abanyarwanda numvise ngira ngo ni Voix d'Amérique cyangwa ni Voix d'Amérique ariko kuko bisiyo bayirukanye Voix d'Amérique yahaye abantu mikoro yabaza ati se ko mwaje kumanifesta ko mwaje kwigaragambya harimo umuntu wavugaga ati dore ngewe narindi mu isoko baraza baramfata baranyirukankana banzana hano ati ubu sindi bubona ubwo uko ndi butahe kubera ko ntagurishije ibintu byanjye ngo mbone itike yo kunyura atabana n'abasize mu rugo ubundi iyo nkiri udufaranga ndagenda nk'abagura icyo kurya none ubu ngubu ati kandi barimo baravuga ngo turare hano ati ubuse ndabigirane hari za temoignage nyinshi zerekana ko abantu baje mu myigaragambyo nubwo bari benshi bagiye babafata ku ngufu ati mugende mujye kuvuga ko Karake Karenzi bagomba kumurekura ibyo byo rwose ni ibinyamakuru byo mu Rwanda ibyatinyutse byarabyanditse ni ukuvuga rero ko birya byo kuvuga ngo abantu ngo barishi ngo baravuga ngo turababaye ngo Karake Karenzi nagaruke ntabwo ari byo bo icyerekeye Kagame cyo rero Perezida Kagame discours yavuze Kagame wabonaga ko birya bintu byamuteye icyo ni iki byamuteye ikintu kimeze nk'igihunga icyo bita igihunga burya ni nk'ubwoba ariko igihunga ni presque ubwo byamuteye igihunga kuko wabonye ko avuga ati bari abantu ni gitangaza bafasha umuntu wacu no gusuzugura abanyafurika urumva aho yarabijyanye ni abazungu barazuzugura abanyafurika ariko ntabwo ari byo hanyuma rero wumvise ko yikomye abantu nka Rene Mugenzi urya n'umwana weje ubundi yamwikomasa ati ko ntacyahuriyeho nawe cyangwa umusirikare wahoza murinda witwa Noble Marara umuntu wari caporalise urumva ya caporali yajya gufatisha general ati cyangwa se wenda bitwa bahimbara wahoze ari abajyanama be cyangwa se Rujugiro wahoze ari umuntu financier wa FPL donc umuntu utanga amafaranga muri FPL babikomye wenda birumvikana kubera ko barakoranye baraziranye nizotanye nk'uko mu Kinyarwanda babivuga donc ariko ibindi usanga no kubivuga nabyo ntabwo byari ngombwa byerekana nyine ko yari yagiye mu Gifaransa babyita Allez Hold de lui yari yatangiye ku asa naho byamuteye icyo gihunga ikintu cy'ubwoba aravuga ati kizakurikiraho niki kuko urumva niba bafashe Karake Karenzi muri ayo madosiye na Perezida wa Repubulika Kagame bamuvugamo nuko bavuga bati afite iminite urumva aravuga ati ibintu nawe yarabivuze ati biratangiye ariko ntawe uzi ibyo aho bizagarukira ati ejo uyu munsi ni Karake atejo ninde muri diskuru niko avuga ubwo wenda Karake twazakomeza kumuvuga ikindi gihe ariko reka tujye kuri ngingo ya kabiri ijyanye n'amatora arimo gutegurwa muri iki gihe
amatora y'umukuru w'igihugu ajyanye no kugira ngo banabanze guhindura itegeko nshinga kugira ngo ashobore kongera kwiyamamaza. Ubundi abenshi hariho abavuga bati simundi kuki baravuga bati simundi kuki Kagame yakongera kwiyamamaza kandi imyaka amaze ategeka kwihagije. Ariko abandi bakavuga bati no, Kagame yazanye ibintu byiza, Kagame iterambere mu Rwanda, Kagame ubuvuzi. Wowe nagira ngo uko umenyereye gukora isesengura ry'ibyo byose biba biri mu gihugu byatuma abaturage bashobora gukora icyo bagomba gukora ariko babonye ibisobanuro by'impuguke nk'ama. Ikibazo cyo kwiyemaza kwa Kagame ntabwo ari uko amaze imyaka myinshi cyangwa ko agize ati ikibazo ni amategeko. Niba koko tuvuga ko duharanira demokarasi no mu Rwanda bakavuga bati ni igihugu turi muri demokarasi, demokarasi ni ukubahiriza amategeko. Cyane cyane none yari itegeko nshinga ariryo rihagarariye andi mategeko, iyo utaryubahirije ntabwo uba wubahirije demokarasi. Iryo tegeko nshinga rero rimubwira ko atashobora kwiyamamaza manda zirenze ebyiri, ni ya ngingo y'ijana na rimwe bajya bavuga. Ibyo bintu rero nibyo ashaka gucaho, bashaka kubicaho bate, baratangiye bati abaturage mwese musinye ko mushaka ko Kagame yiyamamaza indi manda. Bo baragenda basinyisha abaturage, nabyo ngira ngo mwarabyumvise. Umuturage aragenda akavuga ati banze mpaye igipapuro sinyaho ati sinzi ibirimo. Hari n'umuturage wavuze atarega n'ingingo ya 13 igomba guhinduka kubera ko baraza bakabasinyisha ariko ntibanababwira n'impamvu babasinyishije. Ibyo bipapuro nibyo baje bafata, mwarabibonye mu binyamakuru, abantu bikoreye ibisanduka, abandi none inzandiko bakazishyira mu giseke. Igiseke ntabwo ari cyo gutwara inzandiko rwose. Burya none se Bwana Musabyimana, hari impamvu zihari zatuma abaturage batasinyira ko Kagame akomeza kubayobora? Hari impamvu zihari zatuma? Impamvu za mbere nakubwiye ni izo z'itegeko, nuko itegeko ritabimwemerera. Rero barashaka kuvuga ngo reka none abaturage bose basinye ngo nibamara kuba miliyoni impapuro barazerekanye bashobora no kwerekana miliyoni 5. Nabyo birashoboka kuko ni ibintu bidafite isatizo, baragenda bakabyuzuza bakabizana isanduku byuzuye, warabibonye nawe. Ariko ikibazo ntabwo ari ukuvuga ngo Kagame azategeka, ikibazo ni iryo tegeko. Itegeko ririho ntibagomba kurihindura. Rero icyo bashaka ni ukugira ngo bahere kuri izo nzandiko bavuge bati miliyoni 6 z'Abanyarwanda zasabye ko Kagame yakongera gutorwa, noneho bagakoresha icyo bita referendum bakabaza abaturage bati ko mwavuze ko Kagame ashobora gutorwa, eske dushobora guhindura itegeko nshinga? Urumva rero igisubizo urakizi nawe. Noneho rero ikindi cyerekana ko itegeko nshinga barangije kubitekinika nk'uko babivuga ko bazarihindura, wumvise ko n'ishyaka rya FPR Inkotanyi ejo bundi ryateranye rikavuga ati nta kundi bizagenda, itegeko nshinga rigomba guhindurwa, Kagame niwe ugomba kwiyamamaza. Ibi byose rero byerekana ko babirangije, ubungubu barimo barasa n'ababisigasira kugira ngo bagerageze kureba uko babisohokamo. Ariko ikiri cyo nuko bazabisha itegeko nshinga. Ibyo kuvuga ngo Kagame ariko ingarutse kuri ibyo byo gusinyisha, burya hari aho byageze aho birakabye ugasanga ngo bagiye gusinyisha ngo abanyururu. Umunyururu baramufunze, iyo mu Rwanda mu mategeko bagufunza ngira ngo amezi arenze 6 ntushobora gutora. Gusinyisha umunyururu akavuga ngo nzatora Kagame, urumva ko ntacyo bivuze, ni ubuswa bukabije cyane. Ibyo bagomba kuba barabyumvise. Hari naho ku Kibuye bagiye gusinyisha abanyeshuri, umunyeshuri akababwira ati njyewe ntabwo mfite imyaka 18 yo gutora, bati umwaka utahuza wifite sinya. Urumva babishyizemo ubuntu by'ubuswa, ibintu by'ubudode. Ubundi ntabwo ari noneho urumva nabo abaturage basinyishije batazi kwandika no gusoma, akazana ibipapuro byuzuye basinyisha buri rugo ngo bakirambika mu rugo, bateje tuzasanga batayigumwe cyangwa wasi bakongera bagasubira kubifata. Ariko nta muturage utazi gusoma ze yamenya conseil sinzi uko babita ba district, ubwo barazaga bakabisigaho ngaho bakavuga bati bavuze gusinya ibintu nibyo. Ni ukuvuga rero ko ibyo bintu byo gusinya byabatesheje ka gaciro bajya bavuga, usanga nta kuba bakoze icyo gihe kuko ntabwo baba barabigenje kuri wenda bashobora kubitekinika ukundi ku buryo bitagira. Ariko ubundi nubwo uvuga ngo ntibashobora guhindura itegeko nshinga, hari ingingo ibemerera guhindura itegeko nshinga ariko bikajya muri referendum, byo biremewe. Ahubwo nagira ngo wenda muri mu isesengura ukora uko abaturage buriya bazababaza kugira icyo babivugaho, abaturage bazavuge yego turashaka Kagame, cyangwa se hari impamvu nkawe wavuga uti no Kagame akomeje kujyaho, hari ibintu wenda byiza byakomeza cyangwa se
hari byubona wa munenga ariko nibyuvuze ntabwo ari byo constitution itegeko nshinga mu bihugu byose bategeka bateganya uburyo ishobora guhinduka ariko iyo bigeze ahantu noneho ushaka guhindura itegeko nshinga ari nk'ibintu byo gutrisha icyo gihe no harandi mategeko bibuza itegeko ingingo y'ijana na rimwe nta kintu cyayisimbura iyo usomye neza no kudafite constitution ngo urebe ntabwo ushobora kuvuga ngo nzayihindura kugira ngo uhindure constitution bigomba kuba motive kuba motive ni ukuvuga iki ni ukuvuga ko uvuga uti dukurikije ibingibi dukurikije ibi itegeko nshinga kugira ngo bizajyane n'amategeko tugiye kuzongera gushyiraho bizagira birya ariko ntabwo iriya ngingo imwe ntabwo yashyira muri ibyo ngibi mbo nkurikije biriya byo kuvuga ko Kagame agomba gutegeka kubera ko yazanye amajyambere n'ubundi biri mu byo bavuga bati dukurikije ko umukuru w'igihugu yatuyoboye neza dukurikije ko yazanye ibi dukurikije ko yazanye ibi turasaba ko ingingo yahindurwa kugira ngo yongere yiyamamaze niho nari ngiye kugera ibyo bintu byo kuvuga ngo yazanye ibintu byiza yazanye iki hari igitabo nanditse kitwa nagifatanyije n'uwitwa Neretse kitwa 20 ans de pouvoir de FPR quel bilan donc niho kuvuga tuti imyaka 20 ya FPR inkotanyi itegeka icyagezeho niki twagiye tubisesengura ngiye kugura urugero rumwe urebe ko daye ingero ni nyinshi urago nuko ibye tuvuge nk'ibintu byo kurwanya nyakatsi ninge ni kintu cyagezeho kintera agahinda ariko mu rukumbi gira baragiye ngira ngo hashize nk'imyaka 2 cyangwa 3 bafata amazu y'abaturage bose mu giturage ayakatsi barasenya amafoto rwose ndanayafite ugasanga umuturage yicaye hanze n'abana be akaba yaragiye guhinga mu murima kure yagaruka agasanga inzu ntayi hari ari ibinonko gusa babikubise hasi ibyo bintu ni ubugome buteye ubwo basura cyane ko umuturage niwe wagaba umubwiye bati inzu yawe tuzaza kuyisenya ntabwo wabwira umuturage udafite amafaranga ngo ubake inzu yisakaze amabati kandi nta mafaranga afite cyangwa se ngo umusenyere inzu utazi ahandi araba ibyo bintu urumva ko ari ubugome ubundi nta nzego za leta zagombye gukora ibyo bintu ariko nahagezeho nibaza impamvu zibikora se buryo uzi ko iriya ngoma ya FPR inkotanyi ni ingoma ifite ibintu byo kuvangura biteye ubwoba ariko ikabikora muri ibyo bintu bya politiki yo kuvuga ngo ni iterambere nk'ubwo ngubwo iyo usesengura hari abantu bajya babisesengura barabimbwiye numva bifite ishingiro baravuga bati umuntu w'umucikacumu mu Rwanda baramwubakira bamuha inzu bamwubakira ibishakaje amabati cyangwa amategura ni ukuvuga ko inzu nyinshi ni ukuvuga ko nta mucikacumu uri mu nzu y'ibyatsi isakaje ibyatsi ni ukuvuga rero ko inzu yose basenye y'ibyatsi ni iy'umuhutu urumva ivangura ririmo iryo ari ryo bakavuga bati mugende mukureho ni ukuvuga ko abantu bose bagiye hanze ku gasozi ni abahutu ibyo bintu rero byo kuvuga ngo ni iterambere biri mu ivangura ni ibintu bazi ubwenge bwo kubikora nibyo bita gutekinika nk'ubwo urumva no gutekinika byo hejuru bakabwira amahanga bati turimo turarwanya katsi ariko hari mu ivangura ni ivangura riteye ubwo urumva iyo abana baraye hanze kabiri gatatu barapfa barwara indwara zikabica ni bya bintu rero byo kugabanya umubare hari abajya babivuga ariko hari igihe mvuga nti umanza ari byo kuko nta kuntu watekereza ikintu nk'icyo urumva abantu bapfuye uko bangana bishwe no kuba habi no kuryama hanze no kunyagirwa urumva rero harimo ubugome buteye ubwoba umuntu ashobora gutanga ingero nyinshi umuntu ashobora no gutanga ingero muri ibyo guhinga ibyo guhinga baravuze bati duhinga igihingwa kimwe buri murenge barebe igihingwa kizahera ariko uko babigenje baragiye babigira itegeko habe gusobanurira abaturage nabajije umuntu ejo wundi arambwiye ati irya ni plan koko yahozeho yo kuvuga ko uturere twahinga ibihingwa bihera noneho bakajya bahahirana nk'ikibungo niyo haba ibitoki bagahinga urutoki mu ruhengeri niba hera ibigori n'ibirayi bagahinga ibirayi n'ibigori ahandi hera ibijumba bagahinga ibijumba noneho bakajya bahahirana ariko babikoraga bavuga bati tuzabwira umuturage tumusobanurire impamvu ariko bigomba kugenda kandi tubikore buhoro buhoro kugeza igihe umuturage azabyumvira ngo rero bagize batyo baravuga bati are mwese muhinga ibigori ariko bavuze ngo bahinga ibigori kubera iki kubera ko abantu bakomeye muri FPR inkotanyi bari bamaze gushinga ziriya za minotori ziriya nganda zisya ibigori noneho bajya muri urwo ruhiri bati ubwo bavuze ko bahinga ibi bintu abantu bose bahinga ibigori wumvise ko umuntu ahinga ikigori uzi ko ikigori iyo cyeze umuntu aba ashaka kuvuga ati reka nutseho uracyotsa bakagufunga bati ntugomba kucyotsa ikigori si icyawe kandi ari wagihinze bati kigomba kujya kuri rwa ruganda uzicwa n'inzara ufite ibintu wahinze se bizagenda bite
urumva nabwo harimo ubundi bugome uteye ubwo kubera iki nibigeze basobanura umuturage niyo bayimusobanuriye baramubwira bati hinga ariko ntuzabirya umuntu anyese nawe uri umuntu wahinga ibintu umuntu akakubuza kubirya urumva n'ubugome nabwo leta itagomba gukora ayo niyo majyambere batubwira noneho inshatse naguha ningera mu mashuri baragize batya umunsi umwe baraza bati tugomba kwigisha mu cyongereza baravuga bati uyu mwaka icyongereza kizatangira wambwira ko mu Rwanda yego abantu bavuye ubwandi harimo bavuga icyongereza nibangayiza mu Rwanda abantu miliyoni na miliyoni abo bana bigaga mu gifaransa nicyo cyari ururimi rwo kwigisha bagira batya mati tugikuyeho mubwiye ko mu Rwanda hari abana batazi igifaransa batazi n'icyongereza kandi biga kandi bakarangiza kubera iki barangiza nanone ibindi bintu bazanye bavuga ngo ni amajyambere ibyo bita ngo ni contrat de performance ni iki umwarimu baravuga bati mu kwesa imihigo uzatsindisha abanyeshuri 90% bo akabaha ikizami akababwira n'ibisubizo ati duresha aho nuko bimeze aho kugira ngo ejo bazanyirukane nimusubize gutya ibyo nabyo byarabaye rwose nigeze gusoma ikinyamakuru cyitwa Sifia Granlac cyerekana ibyo bintu mu bwarimu ukuntu abarimu bagiye babirukana noneho bakurikiye bakavuga bataho kugira ngo banyirukane ugatanga ikizamu ariko n'abanyeshuri ukanyura inyuma uti dore shaho bizagenda gutya ikizamu ni rimwe kabiri gatatu aricyo muzasubiza noneho ugasanga umwarimu ati nesheje imihigo 99% y'abanyeshuri banjye batsinze babaga batsinze ibiki ntacyo bazi kubera ko ubutashoboye kubaha ikizamu ngo bevariwe ubahe urebe niba koko ibyo wabigishije barabimenye ingero ni nyinshi umuntu ashobora gutanga muri ibyo bya mbere hari igihe ugera ukibaza ute se ayo majyambere bavuga naya noneho twajya muri ibyo by'amazi nabyo mfite amafoto ibirebye amazi abantu bo muri Kigali mu mujyi bavoma ibirohwa amazi yo muri ruhurura yizi wabaye muri Kigali abantu nabo inyamafoto kandi abantu bayashyizeho ntabwo ari abantu basanzwe n'abantu bo muri kirya kinyamakuru cyitwa igihe.com kirya ni kinyamakuru kibogamiye kuri leta kubona kibishyiraho nuko nacyo byakirenze abantu baravoma amazi y'ibirohwa mu mujyi no kuvuga ko tuzi tuke tuba mu mujyi tunyura muri za robine nutwa abantu bakize babandi bafite ya miturirwa berekana ngo dore twarakize twarubatse dore imihanda irakubuye ariko hasi mu giturage abantu barapfuye mu nkengero zo muri Kigali no muri Kigali hagati harimo abantu batuyemo bagowe iyo ugiye mu giturage rero barashize ngarutse nko kuri ibyo by'amashuri nabonye andi mashusho n'ubundi ngira ngo ni mu gihe cyangwa mu mirasire sinzi mu binyamakuru byo mu Rwanda abantu mu gakenke abo bantu no mu gakenke nabo amafoto na yafashe ndayafite abantu bo mu gakenke biga ntambaho bafite noneho umubyeyi yabona umwana we nta rubaho afite agafata ingiga y'igiti akagikojonjora akakibaza nk'urubaho akagikojonjoza umuhoro ajya kibaza urumva ko kitaba kiringaniye akagiha umwana we ati ngo urubaho umwana wanjye ajye kwandika bati nta tushiri hari bagafata bya bishonye by'ingwa akaba byandikisha noneho ndavuga ni bishoboka bite uwo mwana azamenye kwandika ate noneho ejo bundi ngira ngo ni mu kinyamakuru cy'ubushi nawe n'ubundi mu gihe nabonye abana biciye ku makoro mu ishuri abantu bo muri Nyabihu naho umbwire ngo ayo majyambere barangiza bati umwana wese afite laptop ngo afite ordinateur iyo ordinateur wenda hara nabyo dayeri nshatse nabivugaho ikintu umuvugizi wa leta iyo bita auditeur general muri raporo ye y'umwaka ushize narayisomye naravuze ntibishoboka yaravuze ati leta yaguze za laptop izo za ordinateur za ngo ni za mudasobwa irazizana inyinshi zaboneye mu bikarito nyuma y'imyaka 3 bajya kuzihambura bagasanga zarangi kuko urabizi muri bya technology bigenda vuba cyane nyuma y'umwaka icyo wazanye ntabwo kiba kikirinuza noneho ahandi ngo bazijyanye mu mashuri bagasanga ayo mashuri ntamashanyarazi agira urumva ibyo bintu byose no kutamenya guteganya ayo majyambere ari heza none ikindi muri ibyo kutamenya guteganya n'ubundi ni mu binyamakuru ko icyakora itangazamakuru ryo mu Rwanda burya nubwo leta igenda iriniga hari icyo bavuga ugasanga wacukumura ukavuga utati berekanye ngo ni minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi abadepite bamubaza bati bishoboka bite ko mu mushinga bagomba kuzana imashini zisarura umuceri mukazana izisindagira umuhanda nawe wambwira ute ko niba bafite abantu b'abatekinisiye bize bazi gukomanda ikintu wakomanda ikintu ugakomanda igitari cyo kandi byaratwaye amafaranga atagira ingano urumva rero ko birimo ubuswa
birimo ibintu byo kufitira mu bijyanye se no gushaka akazi tuvuge abo banyeshuri barize bararangije mu bijyanye no kubona imirimo mu gihugu mu Rwanda ubu ngubu abantu bose hariza universite hari amashuri yewe nta hantu ubu ngubu amashuri mu Rwanda ni menshi cyane ariko ntabwo akazi gakurikira nabyo nubundi buswa nukutateganya ntabwo wagira amashuri bihumbi n'ibihumbi utazi icyo abo bantu bazarangiza bazamara baravuga ngo abantu bazaba barwiyemezamirimo se azayishaka hehe nta mafaranga yo gutangiza afite ntaki mu Rwanda ubu ngubu hari abantu benshi bagomba ngo bafite za masters ariko ugasanga nta kintu afite ugasanga yirwaho hari abantu babararizi bafite masters mu Rwanda none se kera hari ibintu twibabyita economy de l'education ni ibintu biga no mu Rwanda abantu babyize kugira ngo wigishe abantu ugomba no guteganya impa ububigishiriza iki yego ubigishiriza kumenya ariko arafa ifo kugira ko ibyo bintu bishobora no kubabeshaho bigatuma biteza imbere ayo majyambere rero nakagama avuga ntayo nta umuntu yashyiraho akabaza rwose none abaturage babigenze bate kubwawe rero Kagame ntago yagombye kongera gukomeza kuyobora u Rwanda Kagame kuyobora u Rwanda hazongera ruyobore kuko byararangiye kuko n'ishyaka rye ryaravuze riti itegeko nshinga rigomba guhinduka agomba kujya ahinda imyaka irindwi cyangwa se wenda bazarihindura bavuge bati aziyamamaza ubuziraherezo naho ze mbivuga nti Museveni ategeka kuva muri 1986 kandi burya Museveni ni nka se wa Kagame ntabwo azakora ibintu nk'ibyo Museveni niba ariho kuva muri 1986 ubwo n'imyaka hafi urumva uko ingana n'abandi niko bazabigenza ibyo rero njye ndumva ntacyo umuntu yabikoraho abaturage n'ukenyera bagakomeza bagapfira urwaje ndumva ntacyo nabivuga hari n'ibi bintu bigeze kuvuga ubushize by'abanyarwanda bari muri Congo hari icyo waba warabitohojeho ku bantu baherutse kwicirwa mu nkambi zo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo nabyo nabyumvise ariko nabisomye mu munyamakuru nabyo usanga harimo iki icyo ni iki kuko babwiye abantu bati mushyira intwaro hasi mu gihariya barangiza bakabarasa cyangwa bakabashimuta bakabajyana ariko ibyo bintu bibaye ubwa kabiri ngira ngo kera bigeze no kubabwira bati mujye muri ka hantu hitwa Ikamina muri Congo kera bigeze kujyayo bati mujye muri iki muri iki kigo kuko tugiye kubacyura kandi abantu bari bemeye barangije nijoro baraza barasurufaya nkeka rero ko abo bantu bamaze imyaka n'imyaka hakurya hariya barashaka gutaha ariko ukuntu babarasa byerekana ko niba bazagera mu Rwanda n'ubundi bazabakorera bya mfurambe nicyo rero ngira ngo nibo batuma ikibazo gikomera kuko ntabwo wabwira umuntu utingwe n'utahe hari amahoro warangiza utire kamanze nakurasa urumva ko n'abasigaye bagira ubwoba ibirimo kuvuga muri igihe se byo yuko u Rwanda rwaba rwatumye impunzi z'abarundi zijya gutera u Burundi icyo kibazo cy'urundi nacyo kikiragoye ngira ngo ko hari ibitero muri iyi minsi bavuze byateye u Burundi ariko ibyo ngibyo ni ukubifata muri context global no kubifata muri context global y'u Burundi ubu ngubu u Burundi ziko nabyo nibyo byo guhindura constitution no kureba ikivuga ngira ngo ubushize nari nakivuzeho bihagije ubu ngubu mu Burundi nkuru nziza muziko batangiye bavuga bati agiye gukora itsemba bwo kurya abatutsi yazanye imbonera kure zimeze nk'intera hamwe ubu ngubu niba kibivuga cyane kubera ko inzego z'umutekano z'u Burundi zabyishifashemo neza n'abari abakoraga imyigaragambyo mwabonye ko hari abajyaga bafata n'abapolisi bakabakubita bakagira batari kugasanga abapolisi basa naho bose bacisha make ni ukuvuga rero ko mu Burundi inkuru nziza n'abategetsi be abategeka u Burundi bagomba kuba bari bavuze bati rwose ntihagire uhohotera abantu bajya mu muhanda nabyo narabivuze kujya mu muhanda byerekana ko hari demokarasi nta handi muri kariya gace ko mu Rwanda ko muri biriya bice ari Congo ari Burundi ari bambaye Congo ari Uganda nta hantu wabona bajya mu muhanda natanze urugero nuza mu Buganda abantu bigeze kujya mu muhanda n'abantu bari barangajwe imbere n'umuntu witwa Kiza Besigye ariko wabonye ko babakubise bakabagira ibya mfura mbi muri Congo natanze urugero ko abagiye mu muhanda barabishe ubu ngubu hari za nkete ziravuga zita abo bantu twabasanze mu rwobo rumwe mu Burundi rero niho nyine hari demokarasi bemera ko abantu bigaragambya nk'intanga ubushize nari nabivuze ubu rero noneho
uziko iyo myigaragambyo ishyaka riri ku butegetsi ryarayiritse bose ni ubutwari ni demokarasi sesuye nk'inahangaha nkuko nakubwiye ubushize umuntu aravuga ati bisimbyemeye ukajya mu muhanda bakakwemerera ubundi rero kubona ubikora ni demokarasi sesuye y'Uburundi rwose icyo kintu abarundi tugomba kujya tukibashimira ariko muri icyo kibazo nyine nkuko nakubwiye uziko habaye kudeta mu kwezi kwa gatanu bafata bari bayifashe kudeta ntiyafata abari bayifashe barabafata uwitwa Niyombare wari uyikuriye arabacika niba yarabacitse akajya mu Rwanda hari simbizi ariko uziko hari undi n'ubundi nawe wari ukomeye witwaga Hussein Rajab nawe wagiye icyo nzi nuko mu Rwanda hari impunzi nyinshi z'Abarundi zimwe zagiye kubera ubwoba izindi zagiye bazibwiye bati muhunge nabwo hari ubuhamya bwerekana ko abantu bamwe bagiye babwira bati mugende batabica ariko rimwe na rimwe bahungaga baringa kuko nkuko nabivuze mu Burundi nta ntambara iyo yatuma par contre Nkurunziza ngira ngo Imana yamubayeho kubera ko urabona ibyo bya genocide bashatse kugira aravuga ati nyabuna batazavuga ko twakoze itsembabwoko bigenda neza barangije bati mbonera kure nazagera kubwira nti urubyiruko rw'ishyaka nk'uko abantu bose bafite inkuzo nabyo birahusha none bakora kudeta Imana irongera imuhagararaho kudeta ntiyamuhitana ubu rero noneho kiriya cy'intambara kije sinzi uko azakigira kuko intambara igiye kuza kandi izakomeza uko umuntu abibona ubona izakomeza kuko mu bantu bahunze bose arahungiye muri Tanzania arahungiye muri Congo arahungiye mu Rwanda harimo barimo baravuga bati muze twisuganye bisuganya hamwe nande bisuganya nabo basirikare ba Niyombare kuko Niyombare ni umusirikare ariko burya nuko batabivuga muri bira bya kudeta agomba kuba n'abandi basirikare bahunze ubwo rero bo ngabo kandi noneho ikiza cyabo nuko bashobora kugira bazariyeri nko mu Rwanda kuko mu Rwanda wumvise ko Kagame asa naho avuga ko Nkurunziza afite amakosa ibintu nk'ibyo ni ukuvuga rero ko abo bantu babarwanya bafite igihugu kibashyigikiye kibari inyuma intambara ntabwo azayishobora bizaba nkatwe n'Ubugande abonye ko zirya nkotanyi zageraga zirya zigatera zikisurira Ubugande zikongera zigatera iyo bimeze bityo icyo kintu kitwa harcèlement nta mahoro mu gihugu abahari iyo mu gihugu hatari amahoro n'abaturage umutima wahamuka ibindi bigakurikiraho na ibyo bya violence buriya ndakeka ko iminsi iraza izerekana ko mu Burundi hatazaba heza twagira ngo dusoze ikiganiro niba hari ijambo wageza kuba twumva ariko kandi hari n'abatwandikiye batubwira bati ariko uwo musabye Imana dukunda gusoma kuri site ye ubundi uwo musabye Imana ni muntu ki ushobora no kwibwira abatwumva kuko ntabwo tuzi ukuntu twakuvuga mbo ijambo nashaka gusorezaho nuko nabwira ari abanyarwanda ari abarundi nkababwira ko kubungabunga amahoro ari ikintu cyiza burya ahantu hatari amahoro nta kintu ushobora kugeraho n'amajyambere bavuga nta mahoro ahari nta cyo umuntu yageraho niyo mpamvu mbwira abaturage bo mu Rwanda no mu Burundi ko ikintu cyitwa amahoro bayakomeraho n'uwashaka kuyahungabanya bakamubwira bati nyabune ibyo bintu ugiye kudushoramo turabizi kuko intambara zabaye mwawe nicyo zabyaye urwo rwose ubutumwa bw'amahoro nibwo nakwifuriza abaturage bo muri kariya karere naho kubinyerekeyeho nk'uko wabivuze nitwa Musabyimana Gaspar mba hano mu Bubiligi ndi umwanditsi nanditse ibitabo byinshi bigera nko ku icumi cyane cyane byinshi nibyo kuri politiki ariko nyuzamo nkandika no kubyerekeye umuco w'u Rwanda nkaba mfite kandi kuri za murandasi ahantu nshyira amakuru yanjye kuri musabyimana.net nkaba mfite ubungubu n'inzu icapa ibitabo yitwa Edition Scribe hanyuma navuba ahangaha hamwe n'abandi twashyizeho ikintu kitwa rwandavictimeoubliee.com nacyo ni ibintu byo kuri murandasi dushaka gushyiramo umuntu wese ufite umuntu wapfuye yishwe n'abantu abishyiramo agashyiramo aho yapfiriye agashyiramo uko yapfuye agashyiramo n'umuntu ukeka ko yishe uwo muntu ni ukugira ngo
kuko dukunda kuvuga ngo mu Rwanda abantu barapfuye ariko tugomba no kwerekana bari bo. Iyo rero initiative twafashe hamwe n'abandi bantu dukeka ko buri muntu weze kuko ni iyo ugiye kuri internet ugakubita uti ndashaka gushyiramo umuntu wanjye bihita bijyamo nta kibazo, tuzareba kuko niba hari abantu bapfuye kuko hari igihe babivuga ariko abantu ntawe uzi uwapfuye wari we muri iki gihe kugeza ubu ngubu. Murakoze. Murakoze.